Umukino wa kabiri gicito ikipe ya Gorilla mu kinanga cy'ikipe ya Gasogi kugeza kuri ubu umuntu yavuga ko Gorilla ugenje nuko mwitegura shampiyona mugeze kuri kangahe? Dushobora kuba tugeze nko kuri 75%. Ikipe, abakinnyi muteganya kuzakoresha, bose mwarababonye, gahunda imeze gute muri Gorilla mu kano kanya? Bose barahari mu by'ukuri, ariko hari abakinnyi babiri batakinnye, umudefanseri umwe na abadefanseri babiri wo ku ruhande kuri gatatu n'undi umwe wo muri axe. Ariko ubundi ikipe yose twebwe twarangije kuyubaka kandi twumva dufite icyizere. Hari indi mikino ya gicuti muteganya imbere? Yego, turayiteganya kuko nyuma y'uko dukeye n'umukino wa kabiri twanganyije na Espoir kimwe kimwe, uyu munsi dutsinze 2-0, ariko tugiye kujyana ikipe i Rubavu aho tuzakina imikino itatu ya gicuti, harimo ibiri yo mu Rwanda n'undi umwe w'ikipe y'Igoma iri mu cyiciro cya mbere. Hanyuma wenda perezida ko biri kose nababonye no minsi amaze iminsi avuga ibibazo by'abanyamahanga na Premier League, uri perezida w'ikipe ariko ukaba no muri Premier League, ku bwawe nk'igitekerezo cyawe nka perezida w'ikipe, ni byiza ko umubare w'abanyamahanga wakwiyongera muri shampiyona y'icyiciro cya mbere mubibona gute? Ni byiza kuko byongera competition, ariko ibyo bizaganirwaho kandi biri mu nzira nziza. Igitekerezo cyawe nka Premier League ni iki? Twe igitekerezo cyacu ni kiriya, ni ikibyo abanyamuryango bifuza twabiganiriyeho na federasiyo, turimo gukomeza kubiganira na kugeza ubu ntabwo umubare nyirizina uramenyekana, ariko ibiganiro birimo gukorwa kandi iki cyumweru kizarangira byose byamenyekanye. Perezida, tugarutse kuri ekipe gatoya, nibyo muri abayobozi ariko hari ibyo mwaganiriye n'umutoza. Umutoza muramusaba iki muri iyi saison, cyane ko ni mushya, kirasari ni mushya muri Gorilla, ni iki mubasaba sera ubushobozi bwa ekipe? Umutoza mu bintu afite nk'inshingano ni igikombe, ariko yakibura byurakaza muri Big Four. Byibura muri Big Four niyo busuye kabiri, ariko igikombe nacyo turagishaka. Ekipe zaba ifite abakinnyi bangahe sezoni yose? Ese mukurikije wenda ubushobozi bwa ekipe, murabona wenda bitewe n'abo muzaba muhanganye nyine icyo gikombe bizashoboka ko mwakipimaho ekipe zaba ifite abakinnyi bangahe? Ekipe yacu izagira abakinnyi 24 bafite lisansi za senior, ariko izaba ifite n'abakinnyi 6 bafite amasisansi ya junior bazajya baza kuyifasha. N'umwaka ushize niko twabigenje, twari dufitemo babiri ariko ubu tuzakoresha n'abo ngabo. Gusa ikijyanye n'ubushobozi ntabwo yigeze igira ikibazo cy'ubushobozi. Mu makipe yigeze agira ikibazo cyo guhembera igihe ntiyigeze ibamo. Kuri rokiritoma iyo twakwemereye turayiguha ku gihe, turashaka rero kugerageza ibishoboka byose tugize Imana twagitwara. Nibwo mwabona niba Gorilla ifite ubushobozi kuko yasohoka kandi nta n'ubwo byayihungabanya. Tugarutse kuri Rwanda Premier League, mwari mwandikiye abanyamuryango banyu abanyamahanga 8 babanzamo, 12 kuri Fed match, 4 kuri bench. Ferwafa yahise isa nk'ibinyomozo ariko byari byamaze kujya hanze. Kubera iki Ferwafa muri kumwe muri uru rugendo rw'abakongera umubare w'abanyamahanga? Ibyo mwabonye ariya ni amategeko, kandi ari amategeko yari yaganiriweho. Ni ibyifuzo by'abanyamuryango cyangwa se na bamwe mu banyamuryango. Icyo twakoze ni uko twohereje ama ekipe kugira ngo arebe ibirimo, atange ibitekerezo, nyuma yo kubitanga tubinonosore noneho tubyohereze muri federasiyo. Niko byagenze rero, twebwe twakoze inama ku wa mbere, hari ibyo twahinduyemo byinshi muri aya mategeko dukurikije ibyo abanyamuryango b'icyiciro cya mbere bifuzaga. Ubwo Ferwafa niyo ibyemeza kuko ni amategeko agenga irushanwa, cyane cyane ko Rwanda Premier League igifite federasiyo nk'ubasha kugenzura ibikorwa bya Rwanda Premier League. Ibijyanye n'abanyamahanga 8 biriya twanditsemo ni ibijyanye n'urugendo shuri twakoze muri Tanzania, twasanze ariko ibyabo bikoze si yari ko mubisanze. Rero mwatanze raporo mubishyiramo, cyane cyane ko abanyamuryango aribyo bifuzaga. Ikiba gisigaye ni uko hagati ya Rwanda Premier League na federasiyo baza kugira ngo bakagira ibyo bumvikana kandi bizaba binyuze buri wese. Harabura ibyumweru 3 ngo shampiyona itangire, ariko ntiturabona features zizasohoka. Zararangije, twebwe kuri kote yacu twaranarangije ejo ku buryo buri ofisiye twazihaye federasiyo. Federasiyo ntabwo twazihaye kugira ngo izihindure kubera ko biri mu nshingano za Rwanda Premier League, ahubwo no kugira ngo irebe niba journée za FIFA zarubahirijwe. So uyu munsi rero nkeka ko baza kutubwira niba byubahirije uko biteguye,
nkeka ko abanyamuryango baza kurara bazibonye umunsi batazibonye umunsi ejo bazazibona hari amatsiko ku bibuga Stade Amahoro nayo irimo mu zizakinirwaho champion yego nayo irimo ntabwo twashyizemo imikino biterwa n'ama equipe yabyifuzaga n'uburyo equipe stade ishobora kubihenze akicyitwa kwizeza abanyarwanda nuko hagati ya Federation Rwanda Premier League na Ministeri ya Sport ifitiri ya stade cyangwa se ku ruhande rwa leta hazabaho korohereza abantu kugira ngo stade ikoreshwe mu byukuri namwe stade ku mwarayibonye irahenze ntago ari gukinirwaho imikino yose ariko ikipe izabishaka kuyikiniraho birashoboka cyane cyane ko ikiriho harimo kuganira kugira ngo ikiguzi cyo kukiniraho kizagabanyuka kugira ngo ni stade y'abanyarwanda ni stade ya football iramutse idakiniyeho football uzaba ari ikibazo muhumure ntimugiriye impungenge kuri karandire twakoze ntago twayigaragajeho hari aho tugaragaza twagaragaza pre stadium entre parenthèses twongeraho stade Amahoro ubwo ikipe yakira niyo izagira ubushake bwo kubikora nita fata umwanzuro wo gukina kuri stade Amahoro izakina kuri pre stadium ariko niyumva ibifitiye ubushobozi rwose stade izakirirwaho abanyarwanda bitegure ko bazareba umupira ariko mudufashe nk'abanyamakuru mukangurira abantu mubereke uburyo bw'umupira nizo ntambara zo gushaka kongera abanyamahanga no gushaka kugezamura karite y'umupira wacu turifuza ko abanyarwanda bazaba benshi kuri stade kugira ngo umupira uburyoshye igikombe karite y'abanyamahanga irazamuka stade nkingi ariko bagatanira miliyoni 25 abantu bakaba bati ni bake mwabitekerejeho uyu mwaka wenda igikombe gishobora kuzamura agaciro byose turimo kubitekereza ni nayo mpamvu twiye kubabwira ko kuri iyi sezo igikombe gishobora guhindura agaciro ni abaterankunga duteganya kubona nibaramuka babonetse ikindi n'amakipe tugahemba arenze imwe bitewe n'uko bimeze ariko mugira icyizere uko tuzamura karite y'umupira ni nako turushaho kuzazamura n'ubushobozi bwo guhemba ikipe yatwaye igikombe murakoze namwe